iki cyigisho gifite umutwe uvuga ngo amateka yagize kwerereze kubera ko ibyo aricyo kitugiye kwiga nyuma y'ibyo tumaze kubona nyuma y'uko tumaze kubona ibintu biteye ubwoba biri kubera hano ku isi n'ukuntu amatsinda abiri ari kwirema n'ukuntu ayo matsinda abiri azahangana rimwe rigaragara nk'iriciye bugufi kubera ko nta yandi mahitamo rifite ikintu cyonyine ryishingikirijeho ni ukwizera ko mu cya cumi na mirongo ibiri kugeza kwa kane havuga ngo hanyuma y'ibyo mbona amareko ndamanuka ava mu ijiri afite ubutware bukomeye isi imurikirwa n'ubwiza bwe aranga ujwirire ngatiragwira guheba buriho n'ikomeye ihindutse icumbi ry'abadayimoni aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa kandi hari amateka y'uko amahanga yose yanyoye inzoga y’izuba ry’ubusambanyi bwo mu mudugudu kandi abantu bo mu isi basa baraganaho abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwawo no kudamararana numva irindi jwi rivugira mu ishuri riti ubwoko bwa ngeri musohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo mwe guhabwa no ku byago byawo byacu cumi n'umunani wa mbere kugeza ku wa kane rero mbere y'imperuka y'isi hari ijwi rihamagarira kwitandukanya n'ubwami bwa bo ibyo twavuzeho muri ibi byigisho maze nibwo imperuka izabona kuza ya saa makumyabiri na kane na gatanu uravuga ngo kandi isi ihumanijwe n'abaturage bayo kuko bishe amategeko bagahindura ibyategetswe bakica isezerano ridakuka ibyo ni n'ibyo bakoze twabonye ko babikoze twabonye ko amategeko yahinduwe uko bwa buvuga ko buri hejuru y'imana ntawe ubyitaho bahinduye amategeko kandi twabonye ko hazabaho intambara hagati y'ubahiriza amategeko n'abatayubahiriza ibya eshuwe makumyabiri na kabiri cumi na rimwe na cumi na kabiri kandi ibice bisigaye ibi byigisho bibiri tuzaba tubyiga muri ibi bice biheruka by'igitabo cy'ibya gusa bizaba byuzuyemo n'amasomo menshi muri ibiriya kugira ngo bigaragaze ishusho y'ibyigisho byose twize ukiranirwa agumye akiranurwe ubanduye umutima agumye yandure umukiranutsi agumye akiranuke uwera agumye yezwe dore ndaza avunze nk'ingororano kugira ngo ngoherere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze rero imana irimo iracinya inyoko ko umuntu urubanza kandi vuba cyangwa se kera hari ijambo rigiye kuzavugwa ngo birarangiye si kera ni vuba aho abazaba barafashe umwanzuro wo gukiranuka bazarindwa abazaba barahisemo ugukiranirwa bazaba barafashe umwanzuro witeka igihe cy'imbabazi kigeze ku iherezo reka turebe ku icyitegererezo cy'abanyagipota kitubwira ibintu bizaba ubwo tuzaba tugeze ku iherezo kandi farati dore abantu bo mu gihugu baragwiriye none mbaruhuye uburetwa bwabo kuva gatanu gatanu iri ni isomo ritangaje Farawo ari gucyaha Mose mu kuba ari gutuma abantu baruhuka imirimo yabo kandi ijambo kuruhukaho ryakoreshejwe ni shabatsi ni no mu yandi magambo farawe ari kuvuga ngo uri guha abantu shabatsi ku bw'imirimo yabo aribyo bisobanuye kuruhuka isabato uri gutuma abantu bubahiriza isabato fora aravuga ngo ntabwo muzubahiriza isabato muzakora muzateranira hamwe ntabwo muzaruhuka ntabwo muzakora shabati ese igisubizo cy'imana cyari ikihe ubwo fara yashyiragaho itegeko rikumira ubwoko bw'imana kuruhuka isabato ese byagenze gute hasi hatera ibyago bona mu ijoro ikindi kimenyetso gikomeye gitangaje nicyo bamarayika barindwi bafite ibyago birindwi kuko muri byo harimo umujinya w'imana buzurira bya cumi na gatanu mirongo mbere rero nk'uko bigaragara muri iki gihe nyuma y'aho aya mategeko yashyiriweho kandi nyuma y'aho yamaze gutangarizwa ibyago bizaza muri iyo gikuta itegeko ryashyizweho ribuze ubwoko bw'imana kubera isabato ubwo iryo tegeko ryashyirwagaho ndetse rigashyirwa mu bikorwa ibyago byahise biza muri Egiputa ibyo byago byari icumi kubera ko byari icyitegererezo ubwo n'ibyago birindwi ni ibyago biheruka kandi ibyo byago byose nta cyago na kimwe muri byo bizakora ku bwoko bw'imana maze hakurikiraho imeruka y'isi rero ikibazo ni ikingo si yo imeruka izaba imeze ite ese niki yigisha ese niki isigisha tuzabona ko ibyo yigisha bitandukanye cyane nibyo birayigisha kandi ni ibintu bihabanye ukurimbuka guteye ubwoba ikibazo ni iki ese ubwo nta byiringiro biriho ibyiringiro birahari kuko biramutse bidahari ntitwaba tumwenyura murebe beto kabiri cumi na gato turavuga ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari ibyo kuzaboneka ko ubwiza bwa Yesu kirisito ari we mpana yacu ikomeye n'umukiza ibyo ni ibyiringiro ibyo ngibyo ibyiringiro urukumbi dufite icyo ni cyo gisubizo cy'ikibazo dufite ese bizaba bimeze bite ubwo zose azagaruka hano hanze hari amahame menshi abantu bategereje ukuza kwa Mesiya n'ujya muri israel ijoro cyangwa uyu munsi maze ukajya ku irembo ry'izahabu uzahasanga imva ziri aho kubera ko bizera ko ubwo mesi azagaruka azanyura muri iryo rembo ry'izahabu iryo rembo rizakinguka abavuye bazazurwa kandi nibo bazaba ba mbere mu kwinjira muri ba murwa kandi iryo rembo ry'izahabu ryitegeye umusigiti waho muhamade bivugwa ko yanyuzemo ajya mu ijoro ariyo dom of the rog cyangwa igisenge cy'urutare Abayuda bategereje Mesiya kandi abantu bose babavuga iby'ikinyagihumbi cy'amahoro ese mwaba mwari ufite iby'ikinyagihumbi cy'amahoro nta dini na rimwe ritigisha ibyo keretse rimwe gusa ese bizagenda bite ubwo yesu azagaruka mubike ko biriya ivuga ukaruka kwa kisukune ukwa mbere ni nk'umwana ukuza kwe kwa mbere aza nk'umwana umwana azabyara umwana n'ayo yo muri bibiri yavuga nk'umwana kwa kabiri ni ukuza ku munsi w'amateka daniel karindwi cumi na gatatu hanyuma nkitegereza ibyo ntetswe nijoro mbona haje usa n'umwana w'umuntu aziye ku bicu byo mu ijuru aza umujyi umwe asanga wa mukuru nyiri ibihe byose kandi daniel yabonye ibyo mu ijuru ubwo agahembe gato cyangwa se bugaturika burimo burakora ibyo bwishakira hano ku isi rero yise ntabwo azaza ku isi muri ako kanya uku uguhinduranya kw'ibikorwa mu ijoro yise agiye kwakira imbaraga n'icyubahiro n'ubutware kandi mbabazi zigiye kugera ku iherezo n'ibintu byose hari n'ukuza mu cyubahiro ariko kugaruka kwa kabiri hari n'ugaruka guheruka aje kongera kurema isi no gushyiraho ubwami rero hari ukuza kune muri biriya kandi uke kwitondera cyane abayuda uko kugaruka kwe bagutesheje agaciro cyane kubera ko bari bagitegereje ukwa mbere kandi uko kwa kabiri nako ntibakwitonde n'uko gatatu gusa bo bategereje kugaruka kwa kane aje gushyiraho ubwami kwitondera icyo biriye ibiri kwigisha ntabwo byoroshye ntabwo ari gupfa gusoma ukavuga ngo ibyerekeye kongera kuremwa ku isi nibyo bigiye gukurikiraho yesaya kikarindwi cumi na kane nicyo kizatuma wite kubwe ariwe uzabihera ikimenyetso dore umwara za saa mpindaza umwana w'umuhungu wa izina immanuel imana ari kumwe natwe ese ibyo byavugwaga ku kihe gice bigakora ikuza kwa mbere ku isaje nk'umwana gusa ibyo byarirengagijwe dore umwara za saa mpindaza byara umuhungu wa sitiweli manueli ngo imana ari kumwe natwe matahari rimwe makumyabiri na gatatu mukoza kwa mbere kwa yesu yesu yishyuye ikiguzi cy'icyaha ese aba yaranduye icyaha oya oya mubyumve neza ese mwaba musumba ibinyamakuru mwaba mureba ibibera kuri televiziyo oya ese ntabwo yaranduye icyaha yaje kwishyura ikiguzi cy'icyaha nyamara ibicumero byacu n'ibyacu mitiwe yashinjaguwe gukirandwa kwacu jyana kiduhe amahoro cyari kuri we kandi imibyimba ye niyo adukirisha yesaya mirongo itanu na gatatu mirongo gatanu ese abayuda baba baributse iri somo oya barirebye bataryitayeho kubera iki kubera ko ibyo bari biteze atajya ibyasohoye gusa ntibashakaga kwemera uko biriya irisobanura kuki yesu azagaruka yohana cumi na kane mirongo kabiri na gatatu mu rugo gatandatu hari amazu menshi ibyo dukwiye kubizirikana mu mutima yaba adahari mbambi babwiye ko ngiye kubategurira hanyu kandi ngo njye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane iwange ngo aho ndi namwe muzabeyo mbega ishusho nziza y'imana nkunda ishusho y'ukuntu imana itwitaho aho imana ishaka ko twabaho ituye none kuki iki yesakuye kugaruka ese azabashe gukora iki ni ukugira ngo aho ari natwe tuzabe iyo kugira ngo atujyane iwe ubwo rero hari umugisha aho kandi ukeneye kumenya uko azagaruka kubera ko biriya avuga ngo mu bimenye abiyita kirisitu benshi bazaduka mu isi ese si ko havuga none gute uteye azagaruka. ibi ni byo biriya ishingira kugaruka kwa kirisitu kuzagaragarira buri wese isi yose izamubona ese itora uryama urumuri ryaba ryigisha ibyo oya dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamubona ibyacuwe rimwe karindwi amaso yose azamubona ibyo bisobanuye ko abantu bose bazamenya ko yaje ese iri somo ni gute rikuraho ukuvuga ko azaza mu ibanga cyangwa kwimurwa mu ibanga ntabwo ushobora kugira ukwimurwa mu ibanga kandi ngo amaso yose amurebe kubera ko nta banga iri muri iryo somo kuko nk'uko umurabyo abiriza ibirasira z'ubu aho rirengera niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba mato ya makumyabiri na kane makumyabiri na karindwi ese ubwo hari ibanga riri aho siko mbitekereza bizagaragara yesu azagaruka isi yose imubone biravuga ngo arazana n'ibicu ese ibyo bisobanuye iki ese byabisobanuye ko azaza ari mu gihe cyo kugura kw'imvura zabura ijana na kane mirongo itatu ibicu abigira igare rye agendera ku mabababi y'umuyaga aha rero dukeneye gukora iringanzira ry'abaheburayo ubwo rero ibicu ni igare rye amagare y'imana abarika inzovu ebyiri inzovu ebyiri ni koko ni ibihumbi n'ibihumbi umwami imana iri hagati yayo sinayi iraheraho mu rusengero zaburi mirongo itandatu n'umunani cumi na karindwi ese ni iki kurenganira kwa gihe buriya kugisha hano agiye kuzazana n'abamarayika kandi ni abantu bangahe bazabona yesu abatuye isi bose bazamubona nkuko murabyira asira ibirenge rirasira ukagaragara aho rirengera nikonoka ko umwana w'umuntu kuzaba n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijoro matayo makumyabiri na kane mirongo itatu afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi ese murabona ishusho ibyo bisobanuye ko isaza azana ba maleika ibyo nicyo bisobanuye ubwo umwami umwamiye isazajisho ava mu ijoro azanye n’abamarayika ba maleika bwe dwakabirwa tuwabatuzarunike rimwe karindwi dukwiye guhuza ayo masomo yose rimwe rigasobanura irindi kugira ngo tutaba abapfu bidufasha gusobanukirwa n'uko kugaruka kwa kirisite kuzamera matema makumyabiri na gatanu mirongo itatu na rimwe umwana w'umuntu ubwo azazana n’abamarayika bangahe n'amaleika wose afite ubwiza bwe nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe ubwo esi azaza bamaraeka bose bazaba bari kumwe nawe we ese ni banga bazasigara mu ijoro nta n'umwe bose bazaza hano ku isi abo ni ibihumbi n'ibihumbagiza bo bamaraeka bitabarika bizaba ari ibintu bidasanzwe ubwo azaza afite ubwiza bwe n'ubwase nubwo aba marayika bera ese ibyo ntikibivuze bikubwira ese ushobora gutekereza icyubahiro cya data ese agiye kuza adafite ubwiza bw'imana rero nihagira ureba ku manana maze akabaho akiri mu byaha ese mutekereza ko bizagendekera bite abantu badashaka kuva mu byaha bizababera ikibazo ese bite ku bazaba baracunguwe ese ibyiringiro byabo ariko mbi byo kubaho bizaba biri hehe bizaba biri muri yesu kugira ngo batwikirwe no gukiranuka kwa kirisitu ibyo byiringiro byonyine bazaba bafite rero yesu agiye kuzazana n'icyubahiro cye cyose cy'umwana n’abamarayika bose umubare wabo ni inzovu inshuro inzovu n'uduhumbi n'uduhumbagiza ibya gatanu cumi na rimwe bigiye kuzaba ari ibirori ubwo esi azaza byakozwe n’umwari n'umwarimu cumi na rimwe bagomba kubigararira nicyo gitumye umuntu uhagaze muri reba mu ijoro yesu bakuwemo akazamurwa mu ijoro azaza atyo nkuko mubonye ajya mu ijoro none siyo yajyanywe mu ijoro ate yarari kumwe n'abamarayi be intumwa zarababonye zabonye yesu azamuka kandi uko ukuntu kwezi azagaruka ntabwo azaza nk'umwuka ni umwe wavuze ngo ngwino ushyire ikiganza cyawe hano mu byange ndetse unakore muri bavu rwange kugira ngo wumve ko nduha ubukuri uwo Yesu ugiye kugaruka isi ubukuri rero isi yose izamubona kandi kugaruka kwa kabiri kuzumvikana urugambere rwabutse salo ni iki kane cumi na gatandatu kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru ijwi rirenga hamwe nijwi rya ukomeye n'impanda y'imana buri wese azabyumva n'uzaba afite ubumuga bwo kutumva nawe ikigira azumva abo bose muzi bafite ikibazo cyo kutumva iyi manda bazayayumva ikibazo abantu bose bazabyumva ubwaruka kwa kabiri kuzumvikana azatumira marike be ijwi rirenga ry'impanda bateranya intore ze mu birere bine uhereye impera y'ijuru ukageza iyindi mpera yaryo mata ya makumyabiri na karindwi itatu na rimwe nunda ugiye kuzateraniriza hamwe ubwoko bw'imana ese ubwo hari ikintu kibanga kiri aho oya ugiye kuzaba ari umunsi utangaje kandi abatowe intore bose bazahurizwa hamwe baturutse imihanda itandukanye aha ni ahantu h'ingenzi cyane ntabwo Yesu azakandagira ku isi ntabwo azakandagira ku isi nuko abapfiriye muri kirisite nabo bazabanza kuzuka hariho ukuzuka kw’abapfuye ariko ubu numuze uko bari muri kirisite bazazuka maze natwe abazaba bakiriho abazaba ari bazima muri kirisite icyo gihe duhere ko tujyanwe nabo tuzamuwe mu bicu bisobanuye iki bisobanuye abamarayika baba baratoranyije bisobanuye abamarayika bazaba barakoranye bose ese abamarayika bazaba bari gukora iki ni ugusanganira umwami mu kirere uko ni ukwimurwa ariko si ukwimurwa mu ibanga ni ukwimurwa ku mugaragaro ni uko rero tuhabana n'umwami iteka ryose urugambi rw'abaturage kane cumi na gatandatu na karindwi dukwiye gusoma ayo masomo twitonze rero ubwo isi azaza ijisho ryose rizamureba kandi yesu ntabwo azakandagira ku butaka yesu azoheza abamare be ngo bakoranye intore ijwi ry'imana rizazamura abera muri kirisito abera gusa bose bazakoranirizwa hamwe maze abamare y'ikayi babazamure bajye gusanganira umwami mu kirere ntabwo Yesu azakandagira kuri iyi si rero niyo wumva ngo yesu ari hano cyangwa hariya cyangwa mu mbere ese ni cyo yavuze reba ntibuzagiyo ntimuzabemere ntabwo azaba ari inge mato ya makumyabiri na kane makumyabiri na gatandatu makumyabiri na karindwi ntibabwire abatidore mu butayu ntimuzagiyo cyangwa abatidore mu kirambi ntimuzabyemere ntabwo byoroshye kuba wabyizera uwo aramaze kumenya ukuri ese si byo kuko nkuko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera rirengera niko no nukuza k'umwana w'umuntu kuzaba mato ya makumyabiri na kane makumyabiri na gatandatu makumyabiri na karindwi bizaba ku mugaragaro bibiriya ntabwo ibica iruhande nta muntu n'umwe ukwiye gukora ikosa kuri ibi aha ni ahandi hajyajisha abantu ese bizagenda bite mu kugaruka kwa kwa kabiri ese n'icyo usigisha abantu bose bazahindurwa ibintu byose bizaba byiza bibiriya ubu ntikubwire ibintu nk'ibyo umuzuko wabera icyo ni kimwe mu bintu bizaba ubweso azaba agarutse kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijoro aranga ijwi rirenga hamwe n'ijwi ry'amarego ukomeye n'impanda y'imana nuka bapfuye muri kirisitu nibo bazabanza kuzuka rwanda rw'abatutsino n'igikane gatandatu bapfuye muri kirisitu bazazuka byashoye makumyabiri gatanu gatandatu haratubwira iby'abandi abapfuye basigaye ntibazazuka iyo myaka igihumbi itarashira none ubwo abasigaye bapfuye bazaza uko aryari biragaragara ko ari nyuma y'imyaka igihumbi ese ibyo niko isomo ribivuga yego ubwo rero hari imizigo ibiri umuzuko wa mbere niwo ubera wa kabiri ni umuzuku w'abakiranirwa ariko hagati y'iyo mizuko yombi harimo igihe kingana iki ni imyaka igihumbi ese ibyo niko abantu bo mu isi babyigisha oya hahirwa umuntu wese uzaboneka mu muzuko wa mbere ibyo birasobanutse uramutse warapfuye n'uwe muzuko wakwifuza kuzabamo biragaragara ko hari umuzuko wa mbere umuzuko wa kabiri ufite ikibazo rero dukeneye kuba mu muzuko wa mbere ibyaciye makumyabiri gatanu gatandatu ni bande bari muzuko wa mbere ntabari muri kirisito nibyo nta bindi naho se abakiranutsi bazaba barihe ntabwo bo bazazurwa mu bapfuye baracyategereje kandi ushobora kuba bamwe mu bagize uwo bane si si ko tubitekereza ugambi rwego rwo cumi na gatanu mirongo itanu na kabiri mirongo itanu na gatatu mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya aho ni igihe se zabagarutse ubwo impanda y'imperuka izavuga ibyo twamaze kubivugaho abapfuye bazurwe utazongera kubora natwe duhere ko duhindurwe uyu mubiri ubora ukwiye kuzambirwa kutabora rero hari uguhindurwa igipfa cyose kizakurwaho niba wumva ufite ubwoba rero ishingikirize ku wundi muntu kubera ko uzabaho mu bundi buryo ibintu byose bizahindurwa nta kintu kizongera gupfa byiteka ibyo biranejeje ese ni cyo ikindi kizakurikira abafilipe gatatu makumyabiri makumyabiri na rimwe naho twebwe iwacu ni mu ijoro niho dutegereje umukiza ko azava ari we mwami Yesu ukirisito uzahindura uyu mubiri aho wakekaga ko turi beza wo gucishwa bugufi kwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe ibyo biratangaje cyane imana izaduha umubiri umeze nk'uwayo ibi ni ibintu bidasanzwe mata cumi na gatatu mirongo ine na mirongo itanu uko niko bizaba ku mperuka y'isi bamareka bazasohoka batoranya abanyabyaha mu bakiranutsi babajugunya mu itanura ry'umuriro nibo bazaririra bakahakenyera amenyo ese ibyo ni niki bisobanuye mata ya cumi na gatatu mirongo ine na mirongo itanu icya mbere tuhabona ni ugutandukanya abantu kandi ntabwo ari byiza kwibona mu ruhande rubi ese si byo nta wabyifuza ese abanyabyaha habi bite iri ni ihame rigoye kumva ariko turaza kuryumva ndaza gufata ibyigisho bibiri kugira ngo tuhasobanukirwe ariko ibyo byose turaza kubyiga uyu munsi maze turabisobanukirwa neza abami bo mu isi n'abatwari bakomeye n’abatware b'ingabo n'abatunzi n'ababasha n'imbatazose n'amabudendezo bose bihisha mu mavomo no mu bitare byo ku misozi rero hazabaho amatsinda abiri hano ku isi ubwo isi azagaruka hari itsinda rizavuga ngo ngiyo imana twategereje maze abamarika bagende babakoranye ese nicyo kindi bazabakorera bazabazamura bajye gusanganya umwami mu kirere ese abo muri irindi tsinda bazabagenda kirabite bo bazaba bari guhunga biruka bajya gushaka aho bihisha ese abo ni bande isomo riravuga ngo bagaragara nk'abantu bakomeye abakire n'abatwara n'abanyabushobozi nabo bantu bose uyu munsi bivuga ko bakomeye bibwira ko bagiye kuzatsinda hano hagaragaza ko ahubwo bagiye kuzajya mu bibazo babwira imisozi n'ibitare batini tuguheho mudushya amaso yicaye kuri iriya ntebe n'umushinya w'umwana w'intama kuko umunsi ukomeye w'umushinya wabo usohoye kandi ubasha guhagarara udatsindwi ibyaciyeho gatandatu cumi na gatanu cumi na karindwi ubwo rero bahitamo ko imisozi ibagwaho aho kugira ngo barebwe n'imana ibyo ni ibintu bitoroshye ese ibyo wari wabitekereza kugurirwa n'umusozi kuruta kurebwe n'imana ese kindi kizababaho ubwo niba ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijoro n’amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga bazishimira ko imana izaba igiye kongera kurema isi maze abe imyaka igihumbi y'umunezero nta byago biriho oya ntabwo iryo suma ariko havuga siko havuga amata ya makumyabiri na mirongo itatu aravuga ngo amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijoro afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi ntabwo bazishima bazaboroga cyane kandi uwiteka azanye n'ingabo ze ibihumbi ese azabashe kora iki kugira ngo agirire bose ibihura n'amateka baciriweho no kwemeza abatubaho imana bose ukuri kw'imirimo yose yo kutubaha imana bakoze batubaha imana n'amagambo yose akomeye abanyabyaha batubaha imana bayitutse muri ibi byigisho by'uruherekane twabyise igitero gikaze kirwanya nde kirwanya yesu ese hari ibintu amagambo yo gutuka imana tukaba twarabonye batutse yego hari umunsi w'urubanza wabategereje kandi bashobora gukeka ko bazatsinda ariko iri somo rivuga ibitandukanye nabyo y'udacumi na kane cumi na gatanu aravuga ngo bari mu bibazo bazashinjwa bazagibwaho n'urubanza nta kinejeje kizababaho kandi aho nta kwihanako uzabakugihari ni urubanza gusa urubanza rukomeye umunsi ukomeye w'uwiteka uri bugufi ndetse umuhindo ugeze hafi kandi urihuta intwari yataka inyinyiriwe uwo munsi ni umunsi w'uburakari ni umunsi w'amakuba n'umubabaro ni umunsi wo kurimbura no kwangiza ni umunsi urimo umwijima w'ibihu ni umunsi w'ibicu n'umwijima w'inshura burindi zefaniya rimwe cumi na kane cumi na gatanu ese ni niba ndebigisha ibi mu isi ese iri hamwe mwumva ryigishwa mu matorero oya nta muntu ujya uryigisha ariko uko niko birivuga ibyo wakoze byose byanditswe hano ku ka kabiri ka gatatu taro n'icya kabiri umunani nibwo wamugomeye umwe wahinduye amategeko y'imana nibwo azagaragazwa ese byo byiza bite ese bizagenda bite wagerageje guhindura amategeko y'imana maze akavuga ngo ni hejuru y'amategeko nijoro Bibiliya ibyo ndabishoboye kandi ni n'umusimburanyi nyandiko za kirisitu ese bizagenda bite reka turebe uwo umwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha ashaka kuboneka kuko uzakorerwa kabiri gatatu karindwi kabiri umunani ibyo birakomeye ni umuti udasanzwe ni ibintu bikomeye ubu munyabugome ashobora kuba avuga ari ariko icyo gihe nta jambo azaba agifite irembo ya makumyabiri na gatanu na gatatu uwo munsi abishwe n'uwiteka aho barimo baravuga ku munsi w'urukwakirisitu waba uri mu isi rya kera cyangwa isezerano rishya hose harimo kongikanya ngo bazaba hose uhere kumeraho isi ukageza ku yindi ntibazaririrwa cyangwa bakoranywe habe no guhambwa bazaba nk'amase ari ku gasozi na na gatanu gatatu ese ni ukubera icyo batazakoranywa ni kubera ko ntaho kubakoranya izaba uhari ndetse nk'icyo batazahambwa ni uko ntaho kubahamba uzaba uhari ese abo bashobora kuba bahambwa bazaba bari he abagomba kubahamba bazaba baragiye kandi bitari mu ibanga ese uko siko birivuga ndi gusoma muri Bibiliya Uwiteka aravuga ati nzatsembaho ibintu byose biri ku isi nzatsembaho abantu n'amatungo nzatsembaho ibiguruka mu kirere n'amafi yo mu nyanja n'abakiranirwa n'ibisitaza byabo nzaca abantu ku isi ni ko uwite kavuga ese inyamaswa zikora ibyaha ese gukemana izahari muri nyamaswa nazo inyamaswa bw’ingaruka z'icyaha zirababazwa kandi inyamaswa zamaze guta umwimerere wazo ndetse zaranduye nurebye amateka y'inyamaswa uzasanga ko inyamaswa zari nini cyane mu gihe cya kera ibintu byose byari binini cyane ugereranyije n'iki gihe ntambwe zanganaga nuko zingana ubu sinakiriza ko icyo gihe inyamaswa zababazwaga nkuko zibabazwa ubu bw'imbabazi z'imana imana igiye kuzakuraho ibyari bigize irema ese hano ku isi nicyo kizasigara ari kizima ubwo ese azabagarutse nta na kimwe keretse kimwe gusa ariko ndakigarukaho mu kanya rero ibintu byose bigiye kuzarimburwa ese ibyo birumvikana nk'uko abisi babyize hanze aha oya za buri na cumi umwami Imana ihagaze iburyo bwawe izamenagura abami ku munsi w'umushinya wayo izacira imanza amahanga izuza ahantu intumbi izamenagurira imitwe mu gihugu kinini cyose za bujana na cumi gatanu gatandatu ese abo bantu bose bavuga ibyo bashaka barwanya imana bizagenda cyangwa bite bazapfa yari iya kane makumyabiri na gatatu makumyabiri n'umunani nitegereje isi mbona idafite ishusho kandi iri mu busa nijoro naryo nta mucyo rifite nitegereje imisozi miremire mbona ita iti ndetse n'iyindi yose nayo inyeganyega nitegereje mbona nta muntu uhari n'ibisiga byose byo mu kirere byahonze ese abahanuzi bose baba bari guhuza yego rwose ngo nitegereje mbona ahantu hari uburumbuke harabaye ubutayu n'imidugudu ingahe n'imidugudu yabo yose yasenyutse imbere y'uwiteka kubwo uburakari bwe bukaze nicyo kizatera isi kuboroga, nijururu hejuru rikabamo umwijima kuko nabivuze nkabigambirira kandi sinzabyibuza ntabwo nzivuguruza rero hano ibintu byose biri kurimburwa gusa ntibiraba hari ibindi bintu bigiye kuzaza hari ibintu byinshi bidasanzwe bigiye kuzaba kandi dukeneye kubisobanukirwa uku ni uguhishurwa k'amabanga mata ya makumyabiri na kane mirongo itatu n'umunani na ne kabiri kuko nk'uko byari muri iyo minsi banjije umwuzure bararyaga baranywaga barongoraga barashingiraga bageze umunsi ntiwayinjiriye mu nkuge ntibabimenya kugeza aho umwuzure waziye ukabatwara bose niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba bose bazakurwaho nk'uko twayibonye icyo gihe abagabo babiri bazaba bari mu murima umwe azajyanwa undi asigare abagore babiri bazaba basya kurusyo umwe azajyanwa undi asigare ku nuko mube amaso ko mutazi umunsi umwana w'umuntu azaza iryo ni isomo baheraho bavuga ibyo kujyanwa mu ijuru mu ibanga ese haba havuga ngo umwe azajyanwa mu ibanga maze unde asigare ese niko havuga oya haravuga ngo umwe azajyanwa unde asigare muri andi magambo ukiranduka bizamugendekera bite bamarike bazamufata bamujyane he gusanga nimwayo mu kirere ukiranirwa we bizamugendekera bite azasigara hano maze apfe uko niko bimeze ntakujyanwa mu ijoro mu ibanga ese haba hari ukudahuza hagati muri ayo masomo twasomye oya abanyamadeni bavuga ko antikirisito azaza nyuma y'uko abakiranutsi bazaba bamaze kujyanwa mu ijoro mu ibanga ariko birayo yigisha neza ko ubu bwami buzahaturuka mu itorero si nyuma y'itorero rwambere rwo hano kabiri cumi n'icumi n'icyenda bano bato tugeze mu gihe cy'imperuka kandi nk'uko mwumvise yuko antikirisita azaza niko nanone hamaze kwaduka abantu tekito benshi ndetse n'ibyo bitumenyesha yuko igihe kimeruka gisohoye abo bavuye muri twe icyakora ntibara abacu by'ukuri kuko iyo baba bacu baba baragumanye natwe ariko icyatumye biba bityo ni ukugira ngo bagaragare ko batara abacu rwose runiba abanyamadini bavuga ko ati tekito azaza mu gihe kizaza kandi ko azaza adaturutse mu ba ahubwo bakavuga ko azaba aturutse mu yindi myizerere ariyo uzarenganya abayuda uko niko bigisha ariko ibyo siko biri bivuga ariko mu buryo bwose ntabwo ati kirisita azaza mu gihe azaza yaraje nk'uko tubibonye mu bihe by'abaromani ati yaturutse mu nyamaswa ya kane yaturutse muri roma rero abo banyamadini ntabwo bari mu kuri kubera ko badashingiye kuri biriya ariko mushobora kuba mubizi ko abo bose bo mu isi n'ababatisi bo mu isi ari uko bigisha gusa ibyo bigisha ntibishingiye kuri ibiriya nta yandi mahirwe ya kabiri y'ubutumwa bwiza ariko kugira ngo mu ijoro mu ibanga bigisha ko kuba basigaye ibaza bafite andi mahirwe ya kabiri yo kumva ubutumwa bwiza kandi nk'uko abantu bagenewe gupfa rimwe hanyuma yaho hakaza urubanza rero nta mahirwe ya kabiri ahari abayoborere wa icyenda makumyabiri na karindwi dushobora kubi hitamo none cyangwa tukabireka umunyabyaha nareka ingeso ze ukirandugare ko ibyo yibwira agarukira uwite kano waramugira i agarukira imana yacu kuko izamubabarira rwose peyesaba mirongo itanu na gatanu karindwi ni amahitamo menshi y'andi ahari abakirandutse n'abanyabyaha bazagaragarizwa hamwe icyarimwe imana irakiranuka, izitura abantu kugira nabi kandi izagororera abarenganywa no kuri we ibyo bizaba ubwo umwami wese azabaga yarutse mu ijoro afite ubwiza burabagirana azanye n'abamara ariko bakomeye ese ubwo aho haba hari amahirwe ya kabiri ahari oya ese ubwo kujyanwa mu ijoro mu ibanga ubwo bishinzwe kuri biriya hitamo ushingiye ku masomo twize biriya ntishobora kwibeshya mureke bikuranemo bikuranemo byombi bigeze igihe cyo gusarurwa mu mwisarurwa nzabwira abasaruzi nti mubanze muteranye urukungu mu ruhambi mu mitwaro mutwike maze amasaka meyerutse mu kigega cyange mato mirongo itatu mirongo itatu ese ubwo ni ibanga ese ubwo ni ukujyanwa mu ijoro mu ibanga oya byose bizaba ubwoya izazabagarutse ero abaprotestant bwose bwo ku isi buri kwigisha ishami ry'abajezwite alukazar na Ribera bigisha ko antikristo zaza mu gihe cya hazaza cyangwa ko yaje kera n'igisho yacyo ayo mahame yombi ntabwo ashingiye kuri biriya ni ay'abajezi kandi ayo mahame yombi ari kwigishwa mu myizere yagiye porotesitani ntabwo ashingiye kuri biriya ni ibinyoma n'ubuyobe ni ugushyira abantu aho badashoboye kumva ubuvuzi bw'imana kugira ngo amujure umwibanga ubwoko bw'imana abo ni abamesha imyenda yabo mu maraso y'umwana w'inama bakwiye kubanza kunyura mu bigeragezo nta kujyana mu mujumwibanga batanyuze muri uwo mubabaro ikibazo ese israel bari bari mu ibyo byago byabateraga oya bari bari aho bahise babona itandukanye uri hagati yabo n’Abanyegiputa maze nyuma yabyo nyuma y'ibyo byago nibwo baje kuhavanwa kandi n’ingabo ze by’abagendekeye bite bararimbuwe icyo ni icyitegererezo ni ishusho y'ukuri kwagutse ko mu gihe cy'imperuka maze umwe mu bakora ati arambaza ati ese ni bande bambaye ibishuri byera kandi baturutse he” maze namusubize ati nyagasa ni wowe ubizi aransubize ati abo ni abavuye muri uwo mubabaro mwinshi kandi nabameshe amakanzu yabo bayashyishe amaraso y'umwana w'inama bagomba kubanza kunyura mu mibabaro nta gusimbuka imibabaro ari byo kwimurwa mu ibanga cyangwa ihame ryo mu ijuru mu ibanga ryigisha ko abakirisitu bazabuzwa kujya mu geragezo iri ni shingiye kuri bibiriya ugomba kubanza kunyura muri uwo mubabaro ni uko uwo munsi bazavuga ngo iyo niyo mana yacu twategereje ni uyu niwe uwiteka twategerezaga tuzanezerwa twishimira gakizake sa makumyabiri na gatanu makumyabiri na gatanu icyenda amatsinda abiri rimwe rizaba riri kuboroga ariko irindi rizaba riri kwishima rero nta kugira ngo mu ijoro uko hariho ukuza mu cyubahiro k'umukiza kandi hariho no kurimburwa ko abanyabyaha bazaba bakiriho n'abazaba barapfuye bagumya gupfa ntekereza ko gutyo byumvikana neza abazaba barapfuye mu byaha bazaguma gupfa mu gihe kingana ikintu mu gihe cy'imyaka igihumbi ese ibimenyetso byugaruka kwa kirisite unibihe ushobora kubisoma amata ya makumyabiri na kane marike cumi na gatatu y'urukawa makumyabiri na rimwe hazabaho intambara no gushyamirana kw’amahanga imitingito nk'uko byari mu minsi ya nuwa ubutumwa bwiza buzigishwa munsi yose hazabaho ububabaro hazaduka biyita kirisite kandi hazaba ibimenyetso ku izuba no kwezi no ku nyenyeri ibyo ni bimwe muri byo kandi ibyinshi muri byo twamaze kubyiga muri ibyigisho kandi ni iby'ukuri mato makumyabiri na kane kabiri gatatu ndetse n'ababwira ati nimero ibi byose ndababwira ukuri yuko aha hatazasigariye rigeretse ku rindi ritashugunywe hasi icyo ni ikigereranyo cy'ibigiye kuzabaho hano ku isi imana igiye kuzarimbura ibintu byose yicaye ku musozi waherena abigishwa baza aho ari biherereye baramubaza bati tubwira ibyo bizaba ryari n'ikimiti cyo kuza kwawe n'ikimeruka ntikihe moto ya makumyabiri na kane aho hari ingoro iyo ni ishusho y'ingoro aho yasenywe na titusi maze batangira kuyitwika byari biteganyijwe ko yarindwa ariko bayirashemo imyambi yaka umuriro maze irashya nk'ihema i zahabu yari yarayagirijwe hagati y'amabuye ubwo yahise itangira kuyenga maze uwo muriro uzimye abasirikari ba titusi bahuriye aho ngaho kugira ngo bafate iyo zahabu aho hari igihe utabaze ikirango cyaryo ku nkugi ya titusi aho abacakara bari batwaye bayisubije i roma umunsi ukomeye wite kuri bugufi ndetse umuhindo ugeze hafi kandi urihuta intwarira taka inyinyiriwe uwo munsi ni umunsi w'uburakari ni umunsi w'amakuba n'ububabaro ni umunsi wo kurimbuka no kwangiza ni umunsi urimo umwijima n'ibihu ni umunsi w'ibicu n'umwijima w'inshuro aburindi zefaniya rimwe cumi na rimwe cumi na kane makumyabiri na gatanu ntabwo azaba ari umunsi mwiza kandi azaba ibimenyetso ku zuba no kwezi no ku nyenyeri kandi no hasi amahanga azababara bumirwe bumvise inyanja nyanja bihorera abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba rukamakumyabiri na rimwe makumyabiri na gatanu makumyabiri na gatandatu ntabwo azaba ari igihe cyo kunezerwa matemakumyabiri na kane karindwi ishyanga rizatera irindi iri ni isomo ritangaje ese ubwo si ukwisubiramo oya hazabaho inzara n'igishyitsi hamwe na hamwe ishyanga rirwanya irindi shyanga n'ubwami burwanya ubundi bwami ijambo ishyanga igihugu hano mu umwimerere waryo ni etinazi ese mushobora kuribona ni nk'itsinda ry'abahuje ubwoko bakarwanya ab'irindi tsinda ry'abahuje ubwoko maze bakurikiyeho ubwami burwanya ubundi bwami ibyo bisobanura noneho igihugu yego hazabaho intambara mu bihugu ariko no mu bihugu bwaho hasabamo itsinda rwa nyirindi aho n'abatutsi n'abahutu no guhangana kudasanzwe n'urwango rurimo rugenda rwubakwa hagati y'abantu n'imico yabo n'ibindi bintu byose bidasanzwe bizarushaho kwiyongera mu gihe cy'imperuka muri kirisito dukwiye kurenga ibyo byose nta mwirabura nta muzungu nta gihugu nta kintu na kimwe twese turabavana imwe muri kirisito ariko gusa muri kirisito niho bishoboka mu bakorera rusuferi ntabwo bishoboka yewe na Edgar edgarhove yaravuze ngo soma senga kandi uririre n'ibitekerezo imibereho ipfuye y'abanyamerika yakobo gatanu gatatu izahabu zanyu n'ifeza zanyu ziriwe ningese ngese zayo yazo niyo izaba umugabo wo kubahamya izabarya imibiri yanyu nk'umuriro mwabitse ubutunzi bwanyu mitsi y'imperuka ubwo hazabaho n'ishyano mu by'ubukungu dore ibihembo by'abasaruzi basaruye imirimo yanyu ibyo mwabimesheje uburiganya birataka kandi mu burogo wabo basaruzi winjiye amatwi y'ubutekanyi isa bato ishyano ku bukungu abakozi ba bataruhuka akazi gakozwe nta mutekano bita ba kirisita baziho inyama ibintu bidasanzwe mayitereyi amabonikirwa ya mariya byose murabyibuka amadini yose afite igitekerezo cyacu bimwemerereye kuhakomeza kubaho agomba gutangwa n'abigisha bakomeye biba ntabwo ishingira ishyigikira icyo gitekerezo ayo madini yose akomeye niyo ashyigikira abigishyikira ariko izo ni inyigisho zihabanye nicyo yigisha ibyiringiro by'abakirisitu biri mu kugaruka kwa kirisita ababudisi bategereje kugaruka k'undi mu buda ariwe matireya ababasiramu bategereje imamadi naho abahindu bategereje kugaruka kwa kirishina naho abayudo bategereje mesiya bose bagiye kuzatungurwa kubera ko nta na kimwe mu byo bizera kizasohora keretse gusa bamaze kuyoba ariko uwiteka azagarutse ntibwo bazabimenya gaterura utumotari gatatu umenye yuko minsi y'imperuka hazaba ibihe birushya kuko abantu bazaba bikunda bakunda impiya barira birarira bibona batukana batuvira ababyeyi babo indashima batarabera ibyo bintu byose uyu munsi turabibona badakunda babo batuzura babeshyirana batirinda ni urutonde rurerure bagambana ibyiyenge bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako amahoro y'isi oya imbunda z'isi nibwo benshi bazasubira inyuma bagambanirana bangane mato ya makumyabiri na kane icumi ubwo nibwo bubi bwabyo ese murabizi ko ubu butumwa bwiza bugiye kuzatandukanya abantu ese murabibona ese murabona ukuntu abantu bagiye kuzatandukana n'ukuntu abantu bagiye kuzarwanywa ndetse bakagambanirwa maze bikarangirira babashyize mu nzu z'imbohe abashinzwe umutekano bizaba byabarenze ese muratekereza uko bizaba bimeze nukuru mubuye apani babicishije umwotsi isi izasaza nk'umwambaro hazabaho ishyano ry'ubukungu hazabaho ishyano mu bidukikije imiyaga idasanzwe imyuzura ikomeye ibiza bidasanzwe maze hagati aho hazumvikana ijwi ngo yesu aragukunda yemwe nimwumve ko amatungo aboroga amashyo y'inka yananiwe kuko yabuze ubwatsi n'imikumbi y'intama yanyukiwe ayo witekani wowe ntakira kuko umuriro watsengeho ibyanya byo mu butayu isi isigaranye amata make kurusha ubuki umuriro muri califoromia n'amaraso yanduye na sida ntihakagire uwishuka turimo kugana mu bihe bikomeye wota leperoni niko yandi ibindi bimenyetso bike ukwiyongera k'ubwenge ukwiyongera kw'ibikorwa bya kidayimoni kuva mu byizerwa ukugwa mu bukubukungu ukwetwe kw'inyisho z'ibinyoma ukwita kw'iterambere ukw'imyigarwabyo gisa n'aho ndari kunda ni uko daniel ibumbi igitabo gifatanyije ikimenyetso kugeza igihe kimeruka, benshi bazajarusha hirya no hino kandi ubwenge buzagwira ijambo ry'imana rigomba gusohora hazabaho kwiyongera kw'ubwenge kandi ubwo bwenge ntubuzafasha mu gukwirakwiza ubutumwa bwiza kandi hazabaho n'imyuka yanduye y'ibiceri n'izindi nyamaswa zose n’abahanuzi b'ibinyoma n'ibi bintu byose bidasanzwe ubwo isi azagaruka hari imyuka y’abadayimoni ikora ibitangaza iri somo ndarikunda naho mu kabiri kane amagare y'intambara arahinda mu mayira arihuta cyane anyura mu nzira nyabagendwa uko asa ameze nk'imuri arihuta nk'imirabyo ese ibyo yarabibonye siko mbitekereza ntekereza ko yabonye ibimeze nk'ibi ibintu byihuta ni ukubone ndahata mwihangane mugeze aho umwami wese azazira mubare ko namwe mwihangana mwikomeza imitima ya kobo gatanu karindwi umunani nuko ibyo mubi ntibitangire kubaho umusarane mubura amazi mitwe yanyu murebesheje ko igihe cyo gutabura u rukwanya cyo zabugisohoye rukwamakumyabiri makumyabiri n'umunani utakagiye kugaruka vuba kandi byinshi tujye kubireba mu buryo burambuye mu kanya twamaze kureba ibimenyetso byo kugaruka k'umukiza kandi twabonye ko ubwo ibyo bizatangira kubaho tugomba kurara ku buri mitwe yacu ku igihe cyo gucungura kwacu ukizaba ugenda gusohora ari ukuwa makumyabiri makumyabiri n'umunani nibwo twashobora kuvuga ngo narwanye intambara nziza narangije urugendo narinze ibyo kwizera ibisigaye mbi ikiwe ikamba ryo gukiranuka iry'umwami wacu umucamasitabera azamaryari kuri urya munsi ese paul yari yiteze kwambikwa ikamba amaze gupfa oya yiteze kuzahabwa ikamba kuri urya munsi nyamara singe njyenyene ahubwo ntabakunze kuzaboneka kwe bose ingorano zizaza ryari igihe yese azaba agarutse ese n'icyo isigisha bigisha ibitandukanye n'ibyo bigisha ko iyo upfuye bikugendekera bite we tujya mu ijuru maze ukakira ingorane yawe kandi ubwo uzagaruka hano mu isi ubwo mukiza kiza azaba agarutse uzahita ugaruka usubire mu mubiri wawe maze uzurwe maze ubwo ugaragara imbere y'imana si ibyo ntibiterujijo ntabwo bisobanutse ntabwo bisobanutse na gato kuri uwo munsi w'imeruka uhabwa ingorane yawe cyangwa ni imbere yayo dore ndaza vuba nk'umujurahirwa uba amazi akarinda imyenda ye kugira ngo hatagenda yambaye ubusa bakareba ibisabwa n'ibyo bwambariye bwe ibyacu cumi na gatanu hari abantu badashaka kuzamenya ko azaba yagarutse kuko ubwanyu muzi neza yuko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura azaza nijoro iri somo bajya barikoresha iyo bari kuvuga ko isi azaza mu ibanga ubwo bazaba bavuga bati nta amahoro nta kiba kiriho ni bwo kurimbwa kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite kandi ntibazabasha kubikurikirana hato kuri iri somo ariko mwebweho bene data muri ntimuri ab'umwijima ngo uwo munsi uzabatungure nk'umwijima ese niba usobanukiwe bire yawe uwo munsi uzaza utari uwuzu oya ese uwo munsi wazaba wazaba uzagutungura oya ibyo bintu byo kuvuga iby'imyaka igihumbi y'amahoro ntabwo uzasanga atari byo ntabwo uzatungurwa bo bagiye kuzatungurwa ndetse bazatungurwa cyane kuko ari nta n'umwe dataci ari ahubwo yabihaye umwana ngo abe ari we amateka yose ubupapa buvuga ko intebe y'ubucamanza ari iyabo oya papa uribeshya cyane ubucamanza bwose bwahawe yesu hanyuma urubanza ruzashingwa bazamunya ngo butware butwari bw'ubupapa ngo bubamareho buri imburwe kugeza ku meruka daniyeli kane makumyabiri na gatandatu iri ni isomo rivuga ko ubutwari bw'agahembwe gato ariko b'ubupapa aho ubutwari bwabwo bwose buzakurwaho daniyeli kane cumi na gatatu cumi na kane hanyuma nkibitegereza ibyo ntaretse nijoro mbona haje usa n'umwana w'umuntu aziye ku bicu byo mu ijoro aza umujyi umwe asanga wa mukuru nyir’ibihe byose bamugeza imbere uku ntabwo ari ugugaruka ko mukiza ibisobanuro bitandukanye nibyo ntukahabwe ubutwari n'icyubahiro n'ubwami kugira ngo abantu b'amoko yose y'indimi zitari zimwe bajye bamukorera ubutware bwe ni ubutwari bwiteka ryose butazashira kandi ubwami bwe ni ubwami butazakurwaho aho hari ukwimikwa nk'umwami mwishyuru yesu akuramo imyenda ye maze yambara imyenda ya cyami imbabazi zirarangira maze ibyago bitangira kuza mu isi maze nyuma yaho umukiza nibwo azabona kugaruka dore ndasa vuba nzanyugarane kugira ngo buri muntu wese bikwiriye ibyo yakoze byahishwe makumyabiri na kabiri cumi na kabiri bibiri iravuga ngo buri wese ibikwiriye ibyo yakoze biravuga ngo hazaba igihe cy'umubabaro tugeze ku bawewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewemangaga bereka gisa icyo gihe daniel cumi na kabiri rimwe muri icyo gihe cyo kurangira kw'imbabazi hazabaho ibihe by'umubabaro ibyago bizagwira isi ibyo turaza kubigarukaho nyuma abantu igihumbi bazagwa iruhande rwawe abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe ariko ntibizakugeraho shinkize kuri aya masezerano uzabirebesha amaso yawe gusa ubone ibihembo by'abanyabyaha Ayo ni amateka bibiriya kuko ari wowe buhungiro bwanjye w'iteka wajya usumba byose ubuturo ni iby'agaciro gukurikira uwiteka nubwo biba bigaragara nk'ibidashoboka nubwo bisa naho abakurikiye uwiteka tuba tumeze nk'abari mu byago hano mu isi hari ibyiringiro ibi ni ibyiringiro ni uko nta kibi kizakuzaho kandi ntacyago kizegera ihema ryawe za buri minsi na rimwe icumi ese ubwo ni isezerano ryiza yego izo mpagara zose zigiye kurangira hano ku isi ariko ntacyo ukwiye gutinya niba uri muri kirisito ugaruka kwa kabiri kwa kirisito kwitwa intambara ya maragidoni ese n'icyo isigisha cyerekeye intambara ya maragidoni bashobora kuvuga ngo hagiye kuzabaho intambara mu burese bwo hagati bwa bwa mbere bavuga ko ari abanyaturukiya ubwo abanyaturukiya batagifite imbaraga bahera ahindukiye bahindukira abarusiya kandi abarusiya bagiye kuzaza barwane kandi abantu bose bahuriye muri icyo kibaya ari mu kibaya cya magedo kandi ngo hazaba intambara ikomeye maze isi yose izabone kubakirwa muri ubwo bwami ikibazo ese ubwo bifite aho bihuriye nibyo twamaze gusoma twabonye ko ubwumwa umukiza azaza agarutse ese umudugudu wose hano ku isi bizabugene kirabite imidugudu yose harimburwa uko niko birivuga buri mudugudu yose harimburwa ese aho harimo na yelusareme hano ku isi yego na yelusareme hano ku isi zarimburwa ese ibyiringiro by'umugisha byaburiya byari bihe ese niki yari ategereje ese yari ategereje yelusareme hano ku isi cyangwa niyo mu ijoro gera tugereje gakondo yo mu ijoro ese ni ninde uri gutegura umudugudu ngiye kubategurira ahanyu none ntambara arimagidoni ni yehe ibateraniriza ahantu mu rwego rwaho hitwa harimagidoni byose cumi na gatanu na cumi na gatandatu ijambo ry'ikigirikira rivuga ahantu ni topos kandi topos rifite ubusobanuro bumeze kimwe n'ubwo ngubwo iryo jambo risobanuye umwanya w'ibitekerezo ni ukuvuga ngo ugira umwanya w'ibitekerezo bikuyobora ku kindi kintu rero cyane azinjiza ibitekerezo mu bantu b'isi ngo bice abo bose bazaba banze kumvira ubwo butegetsi bw'igitugu ese birumvikana birasobanutse rero topos ni ibitekerezo yoweri iriya byinshi cya Yehoshafati cyangwa Zekariya avuga ko amahanga azateranira iyo rusaremo bisobanuye ko bazishyirira hamwe mu kurwanya ubwoko bw'imana ubwo birumvikana neza nzateranya amahanga yose nyamanurire mu kibaya cya yoshafati yoweri gatatu kabiri nzakoranya amahanga yose atera iyo rusaremo sekariya cumi na kane kabiri ese bibiri yabaye inyuranya sikampe mbitekereza murabona icyo biriri kuvuga hano irimo irakoresha ibigendanyo mu kibaya cya yoshe afate aho niho imana izahoteraniriza kandi niho izarwanira ubwoko bwayo yose arembo ni icyitegererezo cy'ubwoko bw'imana imana izabatabara maze irwane mu cyimbo cy'ubwoko bwayo ninde uzicisha abanyabyaha ubwiza bwe ubwo azaba agarutse ni yesu ese ni abarusiya oya haravuga ngo uwite azamutsembesha ubwiza bwo kugaruka kwe ntabwo ari ubutware bwa kirisito buzatsindirwa ahantu runaka mu burasirazuba bwo hagati mpareka wa gatandatu asukwa urwabya rwe mu rwuzi runini ufate maze amazi yarwo akamira kugira ngo inzira y'abami baturuka iburasirazuba yitegurwe yitegorwe ibyacu bibiri na cumi na kabiri abo ni abarusiya cyangwa abanyaturukiya cyangwa abandi ariko si ko bibiriya ibivuga aha hari icyo kibaya kandi aho hejuru ahabuye yari afite iminara aho bivugwa ko ari hamwe ahantu hari amafurashi yaruhukiraga maze bakayagabira bakayaburira n'amazi n'ibindi hari n'ibigega by'amazi hejuru aho n'iyo intambara ikomeye yabereye rero icyo kibaya cya magiddo ni ahantu h'ingenzi kandi iyo uri muri icyo kibaya cya magiddo hari ahantu hejuru ku musozi hazwi cyane nka karumeli kandi kuri karame niho eriye afatiye umwanzuro avuga ngo uyu munsi muhitemo uwo muzakorera ni ikiba yacyo gufatirwamo umwanzuro aho niho kiri hitamo uwo ukwiye gukorera bigire hafi bavuge maze duterane tuburane ninde wagaruje uvuye i akamuhamagaza gukiranuka ngo agere ku birenge bye amugabije amahanga amuha gutwara abami abagabiza inkota ye ibahindura nk'umukongogo abagabiza nk'umuheto we abahindura nk'ibishingwe yesaya mirongo ine na rimwe rimwe kabiri ese ni cyerere sare igaragaza hano uyu mwami ibirasirazuba ni nde ni yesu yego ni mesiya kandi turabyizereka turebe hano muri ebyiri mirongo ine na gatatu rimwe kabiri hanyuma ajyana ku irembo ari ryo ryereke iburasirazuba maze mbona ubwiza bw'imana yesaya rero buje buturuka iburasirazuba ese ese azazana n'andi yese azazana aba be bose kandi arazana n'icyubahiro cya se n'icyubahiro cye ijwi ryayo rimeze nko guhorera kw'amazi menshi maze isi imurikirwa n'ubwiza bwayo none aba bambi bagiye kuza baturutse ibirasirazuba n'ibande isi n'aba marayi be yesu n'aba marayi kabe ubwo nibwo busobanuro bwonyine dushobora kubona bukwiriye dore wite azanye n'inzovu nyinshi z'abera kugira ngo bace imanza ntabwo bagiye kuzabaho intambara ya ramagedone ngo isi yose zateranire mu kibaya runaka ntabwo bashobora guteranira ahantu nk'aho no kwemeza abatubahimana bose ukuri kw'imirimo yo y'uko Imana bakoze imana n'amagambo yose akomeye abanyabyaha batubahimana bayiturutse y'udacu na kane cumi na gatanu kuko niko bigiye kuzaba yambaye umwenda winitswe mu maraso kandi yitwa jambo ryimana ingabo zo mu ijoro ese ubwo turi kubona iyo shusho hagiye kuzabaho intambara y'ijoro ugutabarwa nijoro ingabo zo mu ijoro ziramukurikira zihetswe n'amafarashi y'imyeru zambaye imyenda y'ibitare myiza yera kandi itanduye iyi ntambara iyo gutabarwa n'imana rero ari umusozi wo gufatirwaho umwanzuro hano ku isi naho azatabarira aje kurwanira ubwoko bwe mu kanwa ke kevamo inkota ityaye kugira ngo ayikubite amahanga yari inkoni y'icyuma yengesha ibirenge mu muvure w'inkazi y'umujinya w'imana ishobora byose byashyushyu cumi n'icyenda cumi na gatanu kuri i mburwa ko uwo murwa ukomeye ese uwo murwana uwuhe ni ba abo bose bateraniye hamwe bazaza mu bice bitatu abo buroni bigiye kuzagendekera bite nibamara kubona ibyo bice biri iri sezerano riri hagati y'ubwami bw'icyuyoka n'ubwami bw'inyamaswa n'ubw'umuhanzi ese ubwo bizabagendekera bite ubwo bwami buzahangurwa bucikemo ibice n'imijyi y'ubwami bwahangutse na nababureho ikomeye bizibukwa imbere y'imana kugira ngo ihabwe igikombe cya cyawe wiyumve uku ukugushyira hamwe ubwami bwose bwo mu ibanga n'ibinyama bigiye kuzashyirwa ahagaragara kandi bizagera ku iherezo habaho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba habaho n'igishyitsi cyinshi igishyitsi gikomeye gityo ntikigeze kuba uhereye aho abantu babereye ku isi byacu cumi na gatandatu cumi n'umunani rero hagiye kuzabaho ukuzamurwa kw'imbaraga zose ziri munsi ya buri mudugudu kandi imidugudu y'abanyamahanga iragwa ibirwa byose birahunga ibyo biratangaje n'imisozi ntiyaboneka rero imisozi igiye kuzamanuka uyu mutingi utuzakora ikintu kidasanzwe kandi n'ibirwa bigiye kuzahunga hano hari ibintu bishoboka wenda ibirwa bizagenda bigende bigende cyangwa habeho iki kindi imigabane izihuriza hamwe maze ibintu byose bige ku ruhande rumwe ni ibintu bire wenda bishoboka gusa z'imbizi wenda byashoboka ari bitatu cyangwa bine cyangwa bitanu urubura rukomeye icyo ni icyago cya karindwi ribuye ryacyo rimwe riremera nk'itarantu iyo niyongano y'urwo rubura rumanukira abantu ruvuye mu ijoro icyo cyago cy'urubura gituma abantu batuka imana kuko icyago cyarwo gikomeye cyane ntabwo bubahe imana kubera ko abantu bagerwaho n'icyo cyago giheruka ntabwo bemera imana barayituka batuka imana mbese hari ubwo wageze mu bubiko bwa shelegi cyangwa wabonye ububiko bw'urubura urwo nabikiye igihe cyo kurutegesha amakuba umunsi w’intambara wo kurwana yo mirongo itatu n'umunani makumyabiri makumyabiri na gatatu harimo amagidone intambara irwanwa n'imana ikoresheje imitingito n'urubura kugira ngo irimbure abo bashaka kurimba ubwoko bw'imana byose gatandatu cumi na karindwi uwo munsi ukomeye w'umujinya wabo usohoye kandi ninde ubasha guhagarara udatsinzwe iyo nyamaswa ubu gaturika ifatwa mpiri na wa muhanuzi w’ibinyoma byarafashwe bombi bajugunywa mu nyanja ko umuriro n'amazuku ari bazima abasigaye ese abo ni bande abami bo mu isi abatunzi nabo bose bicishwa inkota ivuye mu kanwa kuhetswe na ya Farashi ibisigaye byose bihagana ntiyombi zabo byacu cumi n'icyenda makumyabiri na rimwe none ubwo uwa gatatu uburaho ninde ni ikiyoka ntakiraho icyoka ni imbaraga za Kidayimoni zahurije hamwe abo bantu muri ubwo bumwe bwo kwizera imyuka ntabwo icyo cyiyoka kiri aha hano inyamaswa ubwo aturiye kano porotesitani bwaguye bwihuje muri ubwo bumwe n'intambara zose z'abanyababuroni bizarimburwa ariko imbaraga za kideyimoni zigumaho yewe mwami mwacu wawe byose amateka yawe nayo ukuri no gukiranuka bya cumi na gatandatu karindwi ariko abasigaye bapfuye murabyibuka abapfuye basigaye ntibazi uko imyaka igihumbi itarashirira bya makumyabiri gatanu ibi bigaragara nk'ibidasanzwe uyu ni umuzuko umuzukowambere mwibuke ko ibyahishuwe byanditswe nka kiyasime ubwo turimo turasoma dusubiramo ibyo twari twarabyize abazasigara bapfuye ntibazaba bariho ariko aba abari bazakomeza kubaho bazaba baramaze kuzurwa muzi mbere ubu ni ubusobanuro burahari abanyabyaha bazaba bakiriho bazapfa kandi abazaba barapfuye ari abanyabyaha bazaguma bapfuye kugeza imyaka igihumbi irangiye kandi abapfiriye muri iki bazabanza kuzuka maze natwe abazaba bakiriho dore ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu gusangane mu kirere ni uko rero n'umwami teka gamba gatatu santiniki kane cumi na gatandatu cumi na karindwi turakirara tuzajyanwa mu ijoro kandi bazaba barapfuye bakiranuka n'abakiranutsi bazaba ariho bose bazahindurwa ikayi amwe maze bose bazamurwe abasigaye bazicwa rero bapfuye bakiranuka bazazurwa bashyirwe hamwe n'abakiranutsi bazaba ariho kuko niko biri bisobanura kandi bazamara aho ngaho igihe cy'imyaka igihumbi ese bazabare ko rike reka tubirebe ni uko uwo munsi bazavuga ati imana twategereje tuyanezerwa twishimira agakiza kayo yesaya makumyabiri na gatanu icyenda ushobora kuba muri iri tsinda ry'abazishima cyangwa ukaba mu itsinda ry'abazarira bakaboroga bwa kabiri bwa tumoto rimwe cumi na kabiri nicyo gituma mbabazwa nyamara singira isoni kuko nzu wo nizeye uwo ari we kandi nzi neza yuko abasha kurinda ikibi ikibisanyo namubikije kugeza ryari kugeza urya munsi uwo munsi niwo ubuhe ni ukugaruka kwa kirisito ibyo bintu byose bari kuvuga iyo upfuye ntiwabwita ujya mu ijoro cyangwa ngo uhite urimbuka iyo upfuye uba uri mu gituro cyawe kandi iyo uzutse ushobora kuzazuruka mu isuku wa mbere waba uzarimbuka waba wazajya mu ijoro cyangwa waba uzarimbuka ubwo ni ibyo biri ubu tugiye gukomeza aya mateka kandi turaza kureba ishusho ngari y'ibigiye kuzaba mu myaka igihumbi ese bite ku byerekeye kuzimu ibyo tugiye kubyiga mu buryo burambuye ese biriho cyangwa biriho kandi turaza nyuma kureba uko bizagenda uko bizarangira ubwami bw'imana buheruka buri kubakwa